Aha, none reka mbanze ngorora umuhogo, kubera ko uyu munsi hagiye gushya. Hari filime zigaragara rimwe na rimwe mu binyejana, dop Kenny Pro. Noneho filime ahangaha babazaniye, muraza kwemera, hagiye gushya. Dore filime, dore filime. Ba bantu bajya bavuga filime nyarwanda ngo ntabwo tuzireba, ariko se imvano filime ni uko bayise. Hari igihe bibageza mu mikasiro, bikabageza mu myaku, ati natwe nuko byatugendekeye, twisanze mu kuzimu gutyo. Ibyishimo twari twiteze ni abari kujya mu gashyamba. Buriya rero aha ibyo bari bitezeho ngo ibyishimo, ngo mu kanya nk'ako guhumbya byababereye imyaku, dore ngo birababera agahinda. Barakwereka ko hari abari kujya mu gashyamba gutembera. Umunyarwanda yaravuze ngo uwijuse ngo ni icyo adakora. Kumbe barakwereka muri ayo mashyamba hari uriyo dore umugabo bamwise Wolf. Wolf harya ubwo ni ikira? Ni ikirura. Ikirura. Kumbe hano mwababonye, ariko hano ntabwo harimo abantu bafite utuzinazina. Hakuno mu ishyamba dore undi edita yabaye Kenny Pro. Hakurya mu ishyamba umugabo muramubonye, ariko sinzi, hari ukuntu muba mutarimo murabona abantu nk'ababara. Iyi filime ntisanzwe, iyi filime. Hakuno mu ishyamba mwamubonye uwo bise Wolf. Wolf nababwiye ko ari ikirura cyangwa ikirura, ubwo bivugitse neza. Uyu mugabo urabona ko ishyamba rarimenyereye, nta rwikekwe. Hari abandi baje ku Iri shyamba ubu ni shyashya koko? Ishyamba ntabwo ari shyashya, iri shyamba ntabwo ari ryeru. Naniye. Ishyamba ntabwo ari ryeru. Mwana wanjye koko.